Ikarita ziraryoha. Uko nabyaye cyane kigihe nini kitazizi kabisa. Yaba kizizi. Mba ngicanga canze kuko ndi kuzicanga canga gutyo. Ubundi tugakina kabisa. Nitarangiza umuhungu. Akubitsa nk'uruvugirizo. Ubundi umwana agahita asohoka mu nzu yirukanka. Kwanza mbere uko abyifata amasanzu yo gucanga canga ikarita. Kanda yagira gutya akabara nazimenye kabisa. Shakira katsanzi cyane nakitarije. Kuri wote nkafungana ngunu, hano kuno kirabyara kana keza di, kandi cyari kimana suzu cyo mukabona. Kimana ije ni gatuma ibintu biba ari byo bibyara abana beza. Kuri kanjye rero ndefe. Yego narapfakaye ariko si ngombwa kugira ngo uzumure aho uruhu Nason nje twasovuga ibyo vugishwa kavukiremo Oh no Kime ko yivuje ko wafakaye kandi mukerwara baravuga ngo nugace ku rugo rw'umupfakazi utamusuje kandi uwo wabyaye n'agakobwa keza nuga mudateye kimwe n'isoresore zakayise za vision we twa tugomba kuza tukagatereza n'isoresore zifite vision ariso butoze warangiza ugashira mu izo ntoryo urumva mbese zakuremeranye kuburyo wabwira ibyo wumva wishaka we witonde ziteremera busi umuntu agiye kwa mugaga agiye kuri akomoteriye ikora neza ujya ngo abigenza gute baza ni igikobwa cyambaye ukuri nawe rero umukobwa iyo umubonye ahanya tudushenyerezi turukungenda mu mubiri urumva rero ko ndi muzima eh ariko kado ntacyo Ha utukuruzi atararwambuka funke akubonera kankubaza wabuze umugani w'umwami Warufite umukobwa mwiza. Ubuze wa undi warufite umukobwa. Umukobwa akajya avuga ngo azashakana n'umugwe ku motive. Si byarangiye so shakanye n'urwaye bibembe. Yarirengesha abasore beza bose. Nshimye ko umugano wose. Eh, kado. Ngiye kuguha igihano. Umukobwa wange igize umusure buri munsi buri munsi. Yari mumubana. Ubundi. Ngwino hano dukine ikarita. Numvira kandi ibintu utangiye kuvuga. Umukobwa wese uzajya muranze kumureba. Anyara gakoma, anyara fanta, anyara divayi, anyari. Ahubwo wembwira dukine amakarita niyo mutsinda. Ubundi bita mutahana. Oh my god. Ibyo ngibyo uri kwivugishwa. Kumutahana gusa. Ibyo nabyo. Ubundi umukobwa wanjye ko numva ntashaka kumwikuraho. Umva, ngwino dukine. N'ubundi ndabizi neza ko utari buntsinde. Numukimuri butwaro tambira kare umuce warayitetse kuko nanyi sindirira umva mukobwa ntago hano nazanwe n'inkono umuteka ahubwo giye gutsinanya ku bitego bitanu ubundi mwita mutwa ntago hingisha na utekesha ntago bimureba oh no gusa murakangana giye nakinye mu kabari ndatsirira n'amacupa maremare none uruzingo rw'umwoge n'urwo ruri kunkanga eh ndaje ndutsinde n'imana ngo dukubite rugenda ruri Mukobwa mwiza rero nyuka yakumaye nzakurinda marira nzakurinda nishavu nundanga nago aruhishimiye Rekeraho gutera ubwo butomanyo ko senyine wowe dukine nuntsinda utwara ibishushuguru byawe Eh mama uyu si ishushuguru mvaga se iki ngiye kugufana witu mutsinda muri tunigendera Jambe. Eh, mama kasi hene gasi kiramutsinze.
kare mumubana wayitoka ngiyeba nako ndi ubyemere murakomeza munsinda munsinda kubera iki nako nabyemera rwose nitabyemera ubireka ahubwo reka nongere ngo cange ngaho canga funke cyae ukase umugore icya gatatu hari kubura bibiri ngo mite nkutsinda. Oh my god. Ese ko bose umugore nano n'igasiki murambariko. Tuza cyangwa utsinda ubundi binyaremo. Leo kane ino fura yawe ubundi ngende nyikoreshe muri gahunda zanje. Ukasura singo. Iki ni cyangwa cyangwa. Tuza nawe makarita. Umba. Mugi. Tuzanye ngiza niba ari dogito. Gena. Ubaki damu. Gena kukubita. Gena kukutsinda gusa nagukora no muri aya mashiko. Ngakoshwibagura. Ya inago wi ha ye uraiso tana. Usimwe. Sorry, don't cry. Frère, anyway, yeah. Hey, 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 hey,